Ni breaking news ni amakuru yihutirwa cyane akomeje kugira agaruka ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru bitandukanye imbere mu gihugu cy'u Rwanda. Bisa nk'ibitunguranye ndetse benshi bakomeje kugenda babyibazaho itandukana rya Vestine ndetse n'umugabo we Idrissa. Ni ubukwe bwavugishije abantu benshi cyane ndetse ahanini bamwe bakavuga ko uyu Ishimwe Vestine arushwa imyaka myinshi cyane n'uyu mugabo w'umunyaburkina Faso witwa Idrissa. Hanyuma rero amakuru akaba rero atugeraho ashimangira ko aba bombi baba baramaze gutandukana cyangwa se bakaba bari mu nzira yo kwaka gatanya cyangwa se divorce nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Uyu muririmbyi w'indirimbo rero zo kuramya no guhimbaza Imana yitwa Ishimwe Vestine abinyujije ku mbuga nkoranyambaga ari kwicuza impamvu yakoze ubukwe na Idrissa Jalike Ouedraogo wo mu gihugu cya Burkina Faso. Niye mpamvu rero mu by'ukuri itumye Ishimwe Vestine atandukana n'uyu Idrissa. Akaba rero ari kimwe mu bintu abantu bakomeje kugenda bibaza. Muribuka amagambo yakurikiye ubukwe bwa Ishimwe Vestine ndetse na Idrissa mu mbuga nkoranyambaga ati aramuruta, ati yakurikiye amafaranga, ati Vestine ashobora kuba yarashyingiwe atari we wihitiyemo. Ni byinshi byakomeje kugenda bivugwa. Hanyuma mu butumwa burebure cyane yanyujije ku mbuga nkoranyambaga ze mu rurimi rw'icyongereza, Vestine yavuze ko abayeho ubuzima atishimiye ndetse amahitamo yagize ari mabi cyane. Yagize ati uyu munsi ubuzima mbayeho sibwo nahisemo, ndi mu bihe bingoye kandi sibyo nkwiye. Ndabizi ko nagize amahitamo mabi mu buzima bwanjye, ariko nta kundi. Imana yemera ko ibintu bimwe bitubaho kugira ngo tubyigiremo. Narize bihagije, nta mugabo uzongera kumbeshya ukundi ngo anyangiririze ubuzima. Uyu mugore rero wumvikana nk'uwicuza cyane yavuze ko niyongera kugira amahitamo y'umugabo bazabana azaba ari uwo azi neza. Ati ubutaha ninjya guhitamo umugabo tuzabana azaba ari uwo tuziranye neza, nzi umuryango we ndetse na buri kimwe kuri we, nta muntu uzongera kunkoresha ukundi. Ubu rero ni ubutumwa uyu mukobwa yasangije abamukurikira, ugenzuye usanga amafoto yose ari kumwe n'umugabo we yamaze kuyasiba kuri Instagram. Ku rundi ruhande Vestine ari kubarizwa muri Canada aho yari amaze igihe mu bitaramo bizenguruka mu duce dutandukanye tw'iki gihugu. Byarangiye mu mpera z'icyumweru gishize. Vestine n'umugabo we bakoze ubukwe ku itariki ya 5 Nyakanga kwezi kwa karindwi mu kwezi kwa 11. Byumvikanisha ko haciyemo amezi agera kuri 4 nyuma y'igihe bimenyekanye ko bari mu rukundo ndetse bari baranabanje no gusezerana imbere y'amategeko. Itangazamakuru ryagerageje gushaka Vestine ngo bamubaze iby'iyi nkuru mu buryo burambuye ariko ntabwo byigeze bikunda, ariko barakomeza gukora ibishoboka byose bakurikirane mu by'ukuri amenye igikurikira aya magambo akomeye cyane yavuzwe na Ishimwe Vestine ku mbuga nkoranyambaga ze. Abantu batandukanye rero ati Paul sana Vestine, uri muto, uri mu gihe cyo kwiga, iga ishuri wahawe gusa usenge Imana izagushoboze ntuzamwizirikeho. Ati nibyanga ntuzabeho utishimiye pe, ati kuko n'ubundi byose birangira tutakiri bazima. Mbega Vestine ati biduha isomo ryo kutuhutira gushaka twibeshya mu rukundo. Ubu se ati ntimubeshya, ati mu izina rya Yesu nta mukozi w'Imana wo gutandukana n'umugabo. Akaba rero ari ibyo abantu benshi batandukanye bakomeje kugira bavuga. Niki rero cyatumye rero Vestine mu by'ukuri atandukana n'uyu Idrissa, uyu mugabo w'umunyaburkina Faso? Kimwe harimo kuba uyu mugabo amurusha imyaka myinshi. Icya kabiri, uyu mugabo afite imico itandukanye n'iyo mu Rwanda. Ibyo rero ni bimwe mu bishobora kuba byatuma Vestine atabasha mu by'ukuri kwihanganira imyitwarire y'umugabo we, kuko niba umugabo ari umunyaburkina Faso, umugore akaba ari umunyarwanda, bishoboka ko ari ibintu bimwe na bimwe bashobora kugenda badahuzaho, bikaba byatuma rero Vestine nk'umuntu ukiri muto mu myaka ashobora gufata icyemezo cyo gutandukana n'uyu mugabo. Reka tubitege amaso tuzagira tumenya byinshi birambuye rero mu by'ukuri ku itandukano rya Vestine ndetse n'uyu mugabo Idrissa. Reka nce muri Kongo mabwire ko igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku itariki ya 17 Ugushyingo 2025 cyakiriye abasirikare bacyo bahungiye muri Uganda mu mezi 10 ashize, ubwo ihuriro rya AFC 23 ryafataga umujyi wa Goma. Mu mpera za Mutarama 2025 ubwo i Goma habaye urugamba rukomeye, bamwe mu basirikare ba RDC bahungiye mu bigo by'ingabo ziri mu butumwa bw'umuryango w'abibumbye MONUSCO, abandi bajya muri Kivu y'Amajyepfo, hari agiye mu Rwanda, abandi rero bahunga berekeza mu majyaruguru ya Kivu ndetse na Kivu y'Amajyepfo. Aho bahungiye mu majyaruguru ya Kivu y'Amajyaruguru bakomeje urugendo bambuka umupaka wa Uganda, bakirwa nk'impunzi. Harashize amezi agera ku 10 kandi bategereje ko leta yabo ijya kubacyura. Tariki ya 17 Ugushyingo guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru washyizweho na leta ya RDC General Major Evariste Kakule Somo n'abandi bayobozi bo ku rwego rwa gisirikare n'urwa gisivili bagiye kwakira aba basirikare ku mupaka wa Kasindi Rubiriha. Ubwo General Major Somo
yari amaze no gushyikirizwa aba basirikare. Yagize ati twaje kwakira abasirikare ba RDC bishyikirije Uganda bavuye mu bice bya Kivu y'Amajyaruguru bigenzurwa baduteye, twasanze igihugu cy'inshuti cyarabafashe neza. Leta ya RDC ntiyatangaje umubare w'abasirikare bayo yashyikirijwe n'igihugu cya Uganda. Reka nce kuri iyi nkuru mbabwire ko Uburusiya bwashyize ku rutonde rw'abafatwa nk'ibyihebe uwahoze ari minisitiri w'intebe witwa Mikhail Kasyanov hamwe n'umuhanga mu bukungu witwa Sergei Guriev, bombi bamaze igihe bari mu buhungiro kandi ni bamwe mu bakomeje kwamagana ibikorwa bya gisirikare bya Moscow muri Ukraine. Amakuru yatangajwe kuwa mbere tariki ya 17 Ugushyingo 2025 na Rosfomi Monitoring, urwego rushinzwe kugenzura serivisi z'imari mu Rusiya. Kasyanov ashyizwe kuri urutonde mu gihe muri 2023 yari yarashyizwe mu cyiciro cy'abaturage b'Uburusiya bakora n'amahanga mu migambi yo kugira nabi igihugu. Yashinjwaga gukwirakwiza ibitekerezo n'amakuru biharabika ubutegetsi bw'Uburusiya. Moscow imushinja kandi kurwanya urugamba Urusiya burimo muri Ukraine ndetse no kugira uruhare muri Anti-War Committee of Russia, ihuriro ry'impunzi z'Abarusiya ryashinzwe mu ntangiriro za 2022 ubwo intambara yatangiraga. Kasyanov yayoboye guverinoma y'Uburusiya kuva muri 2000 kugeza 2004, nyuma yaho yinjira mu batavuga rumwe n'ubutegetsi ndetse ayobora ishyaka ryitwa Parnas yaje guseswa n'urukiko rukuru muri 2023. Ku rundi ruhande, Sergei Guriev wayoboye ishuri ry'ubukungu rya New Economic School hagati ya 2004 na 2023 nawe ari mu buhungiro. Yashinjwe na Moscow kwamagana intambara, gukorana no gukwirakwiza ibitekerezo by'abafatwa n'abakorera inyungu z'amahanga. Abashyirwa kuri urutonde rw'ibyihebe imitungo yabo iri mu Burusiya ihita ifatirwa ndetse bagafatirwa ibihano by'ubukungu bishobora kubabuza gukoresha konti z'amabanki n'ibindi bihugu mu by'ukuri nk'uko byagiye bigarukwaho. Reka amashimire rero mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza, mwebwe mukomeje kudukurikira, mukomeje kubana natwe mu makuru ndetse n'ibiganiro bitandukanye. Nyuma rero turakomeza kubategurira n'andi makuru menshi atandukanye akomeje kugenda avugwa hirya no hino mu Rwanda no mu karere ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Mugire rero ibihe byiza.